student, and welcome to my physics class. I'm very overwhelmed to be here at Royal College of University of Mumbai. I just arrived here at your campus from the University of Pune. Inkuru y'umwana w'imyaka 9 Professeur Sabono Zakibali niyo nkuru iri mu zitangaje umuntu yakumva akagira ngo ari muri babandi biboneye Yesu afata amazi akahindura agatama maze abagabo bakizihirwa. Ni umwana uri kwereka isi kwingano y'imyaka ntahihuriye n'ibikorwa by'ubuhanga. Afite ubuhanga butera benshi kwibaza no kwemeza ko umuntu ashobora gupfa maze akongera kuvukira mu kindi gihugu ariko akiri wa wundi, ku buryo bitekerezwa ko yaba ari umwe mu bahanga bapfuye maze akavuka ari uyu Sabono Zakibali. Guhera ku myaka 7 kugeza ubu ku myaka 9 ahagarara imbere y'abanyeshuri ba Kaminuza agatatura ibibazo by'Ubwenge, Imibare, Ubutabire, yarangiza agatanga umwanya utumvisha akabaza n'ufite amatsiko kubyo ataza akabigira gutyo. Student, and welcome to my physics class. I'm very overwhelmed to be here at Royal College of University of Mumbai. Mbahaye ikaze mu isomo ry'Ubwenge. Ntewe ishema no kuba ndi hano muri Royal College muri Kaminuza ya Mumbai. Ngeze kuri iyi campus mvuye muri Kaminuza ya Pune. Nindangiza kubigisha ndaza ku Gideri guhura na Santiati wahawe igihembo cya Nobel. Ubwo rero mfite igihe gito cyo kubana namwe, ariko ndabahamiriza ko nzakomeza gukundisha Ubwenge. Muri iri shuri ndabifuzaho ibintu bibiri rero. Icyambere buri wese aze kumbaza nibura ikibazo kimwe, kuko ntibibaho ko hari icyo wavumbura utabaza ibibazo. Ubwo rero ndatekereza ko kuri uyu mugoroba tugiye kwiga ishingiro ry'Ubwenge binyuze mu kubaza ibibazo. Uwo muntu wumvisha ufite ijwi ry'abana ni Professeur Sabono Zakibali. Ubu tuvugana afite imyaka 9. Gusa ubuzima bwe bukoze mu bitangaza gusa. Professeur Sabono Zakibali ni umwana ababyeyi be bagoreweho kuva avutse, kuko mu gihe abandi bana baba babaza utubazo tw'amatsiko, we yabazaga ibibazo byasabaga papa we kujya gushaka abadogiteri muri za kaminuza. Mu gihe nge nawe ku mezi 6 twe tukiri kurwana no kwiga gukambakamba dutaguza, we yarazi kuvuga neza cyane. Ku myaka 2 yabashaga gufata ikaramu agasobanura ibibazo by'Ubwenge, Imibare n'Ubutabire. Kuri iyi myaka kandi yafashe imbonerahamwe izwi nka tableau periodique yifashishwa n'abiga Ubutabire, maze abasha gusubizaho ibibazo byo ku rwego rw'abadogiteri muri iyi science. Ibi ntago bitangaje, hora wiyumvire noneho ibigwi by'uyu mwana. Ku myaka 4 yasohoye igitabo giteye ubwoba. Ku myaka 4 1 2 3 4 ni igitabo cy'impapuro 82 yise The Love. Iki gitabo kiri mu bwoko bw'ibya filozofi, kuko ni igitabo kibanda ku by'imyizerere no kugarura urukundo mu bantu bakirengagiza iby'amadini bibatanye. Muri iki gitabo cy'ibice 2 uyu mwana wo mu Islam aburira bagenzi be b'Abayisilamu anababuza urwango bagirira batari Abayisilamu. Iby'intambara z'iterabwoba bihakana navuga ko ahubwo yifuza ko isi yamufasha mu bukangurambaga atangije bwo kuzana amahoro ku isi itagira iterabwoba. Isi yavuze ko igomba kuba iy'amahoro, umunezero no kubana bya kivandimwe. Nge ndi gutekereza ko ibi bidashoboka ko umwana ugana gutya yakwandika igitabo nk'iki. Ubwo sinzi icyo uhora gutekereza. Bamwe batangiye kutemera ubuhanga bwe rero, maze uyu mwana atangira kujyanwa muri za kaminuza nyinshi agahabwa ibibazo by'amahurizo n'amagorane mu mibare, Ubwenge, Ubutabire n'imikorere ya mudasobwa. Maze ibibazo abadogiteri babona bakikanga akabisubiza mu minota yatunguraga ababibona bose. Ni no kuri iyo myaka n'inkuru ye yari imaze gukwirakwira Amerika yose. Maze Perezida Barack Hussein Obama wayoboraga Leta Zunze Ubumwe za Amerika afata ikaramu yandikira uyu mwana ibaruwa wiherekejwe n'amashimwe menshi nk'iturutse muri White House nyine. Ni ibaruwa ntoya wasanga ku rukuta rwa se w'uyu mwana, yitwa Rashid Bali. Umva uko Obama yanditse. Hari ku ya 2 Ugushyingo mu 2016. Mukundwa Sabono, ndizera ko ufite ishema umurava wawe n'ibyo umaze kugeraho byose. Amerika ikeneye abanyeshuri nkawe bagerageza kugira umurava ku ishuri. Igihugu cyacu kiri guhura n'ibibazo byinshi, ariko tuzabitsinda twese nidushyira hamwe mu ntumbero zimwe. Nguteye umurava wo ukomeza gushyira imbaraga mu byo ukora byose, kandi ndashaka kumenya ko nkwitezeho byinshi bitangaje. Abana bato nkamwe muri abayobozi b'ejo hazaza. Rwose untera umurava n'icyizere gihebuje cy'ejo hazaza. Michelle nanjye tukwifurije ibyiza byose. Barack Obama yakubiseho isinye nziza cyane ibanzirizwa na Sincerely. Muri uyu mwaka nyine umuyobozi wa Kaminuza ya City College of New York, Dr. Lisa Koyiko, yahimbye uyu mwana izina azwiho cyane rya Einstein w'ibihe byacu. Icyo gihe umuvugizi w'inteko ishinga amategeko y'Ubwongereza, Sir John Bakawu,
nawe yahise yandikira uyu mwana amushimira kubw'ibikorwa by'ikirenga mu by'ubwenge ari kugeraho. Umuyobozi wa kaminuza ya Harvard icyo gihe ni Dr. Drew Grippin Faust, nawe mu izina rya Harvard yashyikije igihembo uyu mwana. Mu bihumbi 2019 ku myaka 7 uyu mwana yari ari gufatanya n'umwarimu wo muri kaminuza MIT witwa Dr. Daniel Kabad gukora robo yiswe na Zoro. Gutangara biracyakomeje. Mu bihumbi 2020 uyu mwana yemejwe nk'umwana w'igitangaza mu nguni nyinshi maze ahabwa igihembo GCPA Global Child Prodigy Award. Ni igihembo gihabwa umwana usumbye abandi ubuhanga. Gusa abandi bana bahanganye n'uyu mwana bavuze ko atagombaga kuza muri iri rushanwa kuko we afite ubuhanga bujya kungana n'ubw'abadogiteri. Naho Dr. Kalashi Santiyati wahawe igihembo cya Nobel ari guha uyu mwana igihembo yahise amubwira ati vuba nzakujyana muri Nobel Prize sha. Ibihembo no dushimwe biturutse ku bakomeye by'uyu mwana bitse byinshi, nk'icyo guturuka kuri diregiteri wa FBI, perezida w'Ubufaransa, umuyobozi wa kaminuza ya Pennsylvania, chancelier w'Abadage n'umunyamabanga mukuru w'umuryango w'abibumbye. Yewe turacyatangara, gusa turacyakomeje kwibaza tuti ese ibi birashoboka? Kugira ngo tuze kumenya inkomoko ya byose rero mureke tubanze tumenye ubuzima bwite bw'uyu mwana. Sabono Ezaki Bali yavutse ejo bundi ku ya 9 Mata mu 2012 ku mazina ye bwite Sabono Pakel Bali. Ni umunyamerika ufite amamuko muri Bangladesh, dore ko papa we Rashid Bali yavuye aje gutura muri Amerika mu 2000. Uyu mugabo nawe ntugira ngo ni inkandagira bitabo. Rashid Bali ubu ni umwarimu w'ubugenge mu ishuri rya Brooklyn Technical High School, akongera kuba n'umwarimu w'imibare muri kaminuza ya Bronx Community College. Nanone kandi ari gukorera impamyabumenyi y'ikirenga muri kaminuza ya Columbia. Naho mama w'uyu mwana yitwa Shahid Bali, nawe ibitabo yari bijagajaze kuko yibitse impamyabumenyi 5 z'icyiciro cya 2 cya kaminuza ndetse n'izindi 2 z'icyiciro gihanitse master's degree. So here's what you need. 2 lemons. 2 lemons, 2 made zinc fingies. Right. Ubundi rero inkuru y'uyu mwana itangira no kuza hano ku isi kwe kuko yamenye kugenda afite ubuhanga abandi biga imyaka myinshi, maze papa we wari n'uwamikoro make ahitamo kujya amufata utuvideo maze akadukwirakwiza kuri YouTube. Twabaga ari utuvideo uyu mwana ari gusobanura iby'ubugenge kugira ngo isi yose imenye iby'uyu mwana. Byaturutse ku mupilote wibereye mu kiruhuko cy'izabukuru. Uyu ni pilote Mafijol Lamon. Nubwo yari yibereye mu zabukuru yashatse gukomeza kugumana ubumenyi bwe mu bugenge, maze ajya kongera kwiyibutsa igice cy'ubugenge kizwi nka dynamic. Iri ni ishami ry'ubugenge ryiga ibijyanye n'imbaraga ndetse n'ingaruka zazo ku kizwi nka motion mu bugenge. Amategeko n'ibigenga iki gice cy'ubugenge byagerewe n'umwongereza Sir Isaac Newton, by'umwihariko mu itegeko rya 2 yasize aremye. Uyu musaza rero yagerageje kwiyibutsa no kwegura ibitabo byinshi ariko biranga, maze ahitamo kugana YouTube ngo arebe ko yasanga akavideo kamufasha bitamugoye. Yatunguwe no kubona umwana w'imyaka 2 gusa ari gusobanurira isomo ry'ingorabahizi ndetse akabisobanura kurusha n'abarimu babimwigishije muri za kaminuza. Yakomeje kugenzura ngo arebe ko ataba ari umuntu mukuru ufite ubumuga, gusa asanga ni umwana. Nabyo ntiyabyemeye, ahubwo yagiye gushaka umuryango w'uyu mwana ngo amwirebere n'amaso ye kandi amenye neza ko ibyo yavugaga ataba ari byo baba bamupakiyemo. Yakubiswe n'inkuba asanze ari umwana w'igitamba avuga gikora ibyo byose. Byatumye ahita abwira ababyeyi be ko bafite umwana w'igitangaza nka Sir Isaac Newton, maze anabagira inama ko bagomba guhita banahindura amazina ye bakiteranwa na Sir Isaac Newton. Nguko wari Sabono Paket Bali yahise avamo Sabono Ezaki Bali. Ntibyarangiriye kuko yanabafashije kwereka abakomeye n'abarimu muri za kaminuza zihambaye uyu mwana. Abandi batinya umuntu batangiye kumwita God of Mathematics, Imana y'imibare. Abandi bati hoya, uyu mwana ni Einstein w'ikinyejana cya 21. Kuva ubwo gukomeza inzira z'ibihembo, udushimwe, guhura n'abakomeye nk'uko twabigarutseho yari yitangiye. Kugeza kuri iyi tariki y'umwana amaze guhura n'ibyamamare, abahanga, abayobozi bakomeye, bamwe muri mwe mushobora kuba murota kuzakora mu biganza byabo. Reka noneho twibaze tuti ese birashoboka? Ese uyu mwana bikora ati? Ubundi kuva isi bayo kugeza ubu uri kunyumva habaho ibitangaza bikunda kurenga igisekuru kiriho, maze nyine bakabyita igitangaza. Namwe murabyumva ko umuntu wahimbye ijambo igitangaza n'inshinga gutangara nuko byari biturutse ku kintu kimuteye gutangara no kwibaza niba koko ibyo ari kubona ari ibintu bishobora kuba bibaho. Gusa yashishoza agasanga koko biri kuba byanyabyo, nuko bigahita biba igitangaza gutyo nyine. Si ibyo gusa kuko n'ubu isi ifite ibintu 7 bitera umuntu kwibaza no gushidikanya ko byaba byarakozwe n'ikiremwa muntu. Byitwa 7 Wonders. Kuva kuri piramide za Giza mu Misiri z'uburebure n'uburemere budasanzwe kandi zarubatswe mu myaka y'ahagana 2000 imbere ya Yesu, ariko n'iri koranabuhanga hakaba nta mufundi wabisubiramo.
ugakurikizaho nk'ubusitani bwubatswe n'umwami Nebukadinezari wa kabiri, akabwubaka mu kirere mu bwiza burushanya paradizo tubwirwa, kandi ubwo hakaba hari ahayinga mu kinyejana cya 7 mbere ya Yesu. Ubwo tukaba twanakongeraho n'igishushanyo cy'Imana isumba izindi mu mana z'Abagiriki cyitwa Zeus, nacyo kugikubita amaso ntiwakwemera ko cyakozwe n'amaboko ya muntu. Hari n'ibindi. Ibyo byose rero ni ibitangaje usobanurirwa ugasigara wibaza uti birashoboka se? Gusa bikaba bishoboka kuko nyine uba ubirebesha amaso yawe ukaba wanabikoraho nyine ugasobanukirwa ko bishoboka, bikaba igitangaza. Nyuma y'ibyo rero hari n'abantu bagiye baza ku isi maze ibikorwa byabo byagereranywa n'iby'abantu basanzwe ugasanga ntaho bihuriye. Nguko uko umusore muto Alexander the Great guturuka muri Macedonia yazungutse hafi ahari hazwi ku isi hose akahigarurira mu myaka mike kandi akiri umusore. Naho mu buhanga abagabo nka Leonardo da Vinci, William Shakespeare, Archimedes, Nicholas Copernicus, Nikola Tesla na William James Sidis ufatwa nk'uwagize IQ y'ubwenge nyinshi kurusha abandi bose babayeho. Abo nabo rero bakoze ibyo abandi bababonaga batondaguraga inshinga gutangara, nk'uko natwe turi kubikora kuri Sabono Isaac Bali. Ayo mateka ubwo rero yatwemeza ko bijya bibaho isi ikagira umuntu w'igitangaza. Si twanavuga ko ari nawe wenyine dufite none, kuko n'umunyakoreya y'amajyepfo Kim Jong uvuka ku badogiteri babiri nawe afite amateka adatandukanye n'aya Bali. Ikindi ubushakashatsi budahakana nuko ababyeyi bombi iyo bafite ubuhanga buhanitse ngo bashobora kugira umwe mu bana babo ufite ubuhanga butangaje. Ibi nabyo bikaba byadusubiza inyuma gucukumbura ubuzima bw'ababyeyi ba Sabono Isaac Bali. Aha wahita ubona ko nka papa w'uyu mwana afite ubuhanga buhanitse mu mibare, ariko bikaba bivuga ko mu bugimbi bwe atabonye amahirwe ahagije yo kwigaragaza no kuvumbura impano yari imurimo y'ubushakashatsi. Ukaba wabyemera urebye ubuzima yabayemo muri Bangladesh akiri umusore. Umugore we nawe bigasa nk'ibyo kuko nawe yakuriye mu buzima bubi bwatumye atabasha kugaragaza impano ye kandi ubuhanga bwe bwibitseho. Ubwo ibyo byose bikatwemeza ko ubumenyi bwabo bombi bwiteranyije bukavukira mu mwana wabo. Byanakubitira ko Rashidul Bara ari umwarimu bikaba amahwane. Ikindi kibazo cyo kwibaza ni ese koko uyu mwana yigisha muri kaminuza? Twavuga tuti yego, kuko atumizwa muri za kaminuza nyinshi maze agatanga inyigisho ku ngingo z'insobe ku mibare n'ubugenge. Si ibyo gusa kuko nko muri kaminuza ya MIT naho akunda kujya gusobanura ibyerekeranye n'ubumenyi bwa mudasobwa, by'umwihariko ku kizwi nka C++ coding. Ibyo byose bisozwa nuko kaminuza nyinshi nka Harvard, MIT, New York zagiye zimuha icyo twakwita nk'urupapuro rw'ubudahangarwa mu by'ubwenge, nuko bigashimangirwa yitwa profeseri wa kaminuza ku izina rya Young Professor cyangwa profeseri muto. Nanone ariko ntitwakomeza ko ari umwarimu wa kaminuza wasinye amasezerano ayo ariyo yose azwi, akaba ari umwarimu uzwi muri kaminuza iyo ariyo yose ku isi. Oya, yigisha mu buryo twagarutseho hejuru, ubundi agatanga amasomo ye ku mbuga nkoranyambaga nka Bari Science Lab, aho afite abamukurikira benshi. Mu buzima bw'imitekerereze y'uyu mwana afite intumbero n'imyumvire ihanitse ku ngingo nyinshi. Nk'ubwo ari kuganira na Madame Dr Lisa Kuyiko muri kaminuza ya Harvard, bemeranyije ko agomba kuzavumbura ikintu gikomeye kurusha Einstein, maze uyu mwana amwemerera kuko byagenda kose azakora ikintu gitangaje. Wibuke ko hari ku myaka 4. Aha wahita unamenya ko uyu mwana atiyishyira ngo yenda ntiyemere ko ari umuhanga, nk'uko Einstein yabigenzaga agira ati ubumenyi mfite nuko nzi ko ntacyo nzi. Isaac Bari warabivuga akavuga ko rwose nta gushidikanya nawe abizi ko ari umuhanga, kuko ku myaka ye nta wundi mwana wabasha gusubiza ibibazo nk'ibyo asubiza ngo mu mibare, ubugenge n'ubumenyi bwa mudasobwa. Ibi yabibwiye abanyamakuru ku manywa y'ihangu. Ikindi kintu nuko yemeza ko yifuza kuzatuma abantu bose bakunda imibare, cyane cyane abafite ibibazo by'imitekerereze izwi nka math anxiety, aho usanga umuntu yarahahamuye n'imibare akavuga ko atazigera nayigerageza cyangwa ngo yige ubumenyi bufitanye isano nayo, ubwo agahitamo kuyihungira kurerega. Nzi abantu benshi barwaye iyi ndwara. Isaac baravuga ko rero bidatinze iki kibazo azagishakira igisubizo. Aha yongeye no gutangaza isi avuga ko uko byagenda kose agomba kuzatuma ku isi haboneka ba Einstein benshi. Ku rundi ruhande hari abandi bagerageza gusesengura no gushaka inenge muri buri kimwe, gusa burya nabo kubirengagiza ku ngingo nk'izi ziteye amatsiko no kwibaza bikabikosa mu buryo bwo guhuza ibimenyetso. Aba rero bavuga ko uyu mwana ashobora kuba atari igitangaza nk'uko bivugwa, ahubwo akaba ari umwana ufata mu mutwe maze papa uzwiho kwizirika no gushakira amaronko mu cyo afite hafi akarara amupakiramo amasomo n'ubumenyi, maze nawe akazinduka ajya imbere ya kamera gusubiramo ibyo yabwiwe. Iyi ngingo nanjye nayibajijeho gusanza gusanga hari abaprofeseri bagiye bamutumiza bakamuha ibibazo bitunguranye maze akabifafanura mu buryo butangaje. Nk'ubwo Dr Daniel Kabat, umwarimu n'umushakashatsi w'impuguke muri kaminuza ya MIT, yatumijeho uyu mwana maze amuha ikibazo cy'ubugenge mu magambo, gusa mwandikira inzira cyangwa formula
yagombaga kunyuramo agikora, maze uyu mwana ataranareba kuri iyo fomire ahita ayisiba ako kanya, nuko afata urubaho atangira gusubiza mu buryo abenshi batanasobanukiwe n'inzira yanyuzemo uretse Dr Kabata wari usanzwe azi igisubizo cy'ikibazo yabajije. Hari n'abandi bavuga ko uyu mwana yahuriranye n'amahirwe y'ivuka rye mu buryo bwa zodiac yo ku itariki ya 9 Mata uyu mwana yavutseho ni Aries. Bivuga ko ihurirana n'amahirwe agendana no kugira impano n'umugisha bidasanzwe ku mwana uvutse ku itariki nk'iyi. Zodiac rero ni uburyo bw'imyemerere y'abantu benshi bo muri Aziya, aho bafite ikimeze nka kalendari yose. Aha rero bafite ikimeze nk'ikarita iranga kalendari yose, noneho buri munsi ukaba ufite igisobanuro n'ishabari ryihariye uvutse aho agomba kuzabana ubuzima bwe bwose. Aho ushobora kuvuga itariki wavutseho bakaba bagushushanyiriza uko ugomba kwitwara mu kwezi runaka, ibyo ugomba kwirinda n'ibyo ugomba kwibandaho bitewe n'ikinyenyeri yawe iri kugaragaza muri uko kwezi nyine. Aba bemeza ko rero nta kindi kidasanzwe cyabaye kuri Bali uretse aya mahirwe yahuriranye n'inyenyeri ya zodiac. Hari n'abadatinya kuvuga ko inkuru z'uyu mwana ari gukwirakwizwa biturutse ku itumanaho rya murandasi rikwirakwiza ibihuha. Aba bagashyira mu majwi papa yo kwashyira kunyuma bikorwa by'umuhungu we, nuko agakomeza guhura n'ibyamamare bimwubakira izina bikarangira uyu mwana yiswe igitangaza, kandi ari umwana ufite ubuhanga busanzwe nk'abandi bana b'abahanga bazwi henshi ku isi. Ibi ariko nta n'umwe urabibona ibimenyetso, dore ko abumvisha uyu mwana cyangwa bakabona ibikorwa bye bose badashidikanya kuvuga ko ari umuhanga mu buryo buhebuje. Dusoza nk'uko bisanzwe, reka turebe icyigisho n'inyungu twakura mu nkuru nk'iyi, dore ko uru rubuga rwitwa Mwarimu Show. Burya rero buri wese kuva avutse yigiramo impano yihariye kandi y'igitangaza. Iyi iba yihishe mu muntu, noneho iyo hari ubashije kuyicira iryera akaba yayibyutsa, ibyara ibitangaza bisigara bisiganuzwa n'abantu. Bityo rero ababyeyi musabwe kujya muhoza ijisho ku bana banyu, mukamenya bya nyabyo impano abana banyu bafite, maze mukabafasha kuzibyutsa no kuziteza imbere. Ibi bikaniyongeraho kutagira imyumvire y'ubuhezanguni yo kwiha gutegurira umwana icyo azaba, dore ko hari benshi babyara umwana bagatangira kumutegura ngo agomba kuzaba dogiteri, ngo agomba kuzaba umwenjeniyeri cyangwa umunyamategeko. Ibi biba ari intego zabananiye cyangwa indoto mwifuza kugeraho, ariko ntago muzi impano n'itarantu uwo mwana wanyu avukanye. Gusa aho usanze avukanye ibyo ukunda cyangwa wabimutoza akabigiramo ubudasa, aha byaba amahwane. Ariko umwana ku giti cye gukurikira ikimurimo nibyo bitanga amahirwe yo kuvumbura no guhanga udushya mu nguni nyinshi. Impamvu ibi mbihuza n'iyi nkuru ni uko Bali ubwe yivugiye ko akunda papa we by'agahebuzo, kuko ngo niwe wamugize icyo ari cyo. Aha ngo kuma umwana ataguza afata udukinisho yitegereza, tayari Bali yahise avumbura ko umwana wavukanye amatsiko y'ubushakashatsi, maze ku mezi make atangira kumwegereza iby'ingenzi byashoboraga kumufasha kubyutsa impano ye n'amatsiko yo kuvumbura. Wibuke ko uyu Bali ari gukorera impamyabumenyi y'ikirenga PhD y'ibijyanye no kwigisha muri Kaminuza ya Columbia. Ibi bivuze ko asobanukiwe cyane n'ibyo kwigisha, gutoza no gukangura ubwonko bwa muntu. Ni nabyo rero yakoreye ku muhungu we. Nawe niba uri umubyeyi rero ubwo turagukopeje. Ikindi rero nk'umuryango mugari twese tugomba gushyiraho uburyo rusange bwo gufasha no guteza imbere impano zidasanzwe zipfuritse muri benshi mu Banyarwanda, kuko ko bazihari zo nta washidikanya ko zihari. Gukomeza kuzipfukirana rero ni igihombo ku hazaza h'igihugu n'isi muri rusange. Biranatangaje ariko kuba nta buryo rusange bwo gufasha bafite impano zitangaje ku gihugu nk'iki cyacu gishingiye ubuzima ku bitekerezo, ubwenge n'imbaraga z'abanyagihugu, dore ko tutaronse amahirwe yo gutunga imitungo kamere yaducuma agatambwe. Erega ibyo bihugu nka za Singapore, Denmark na Korea y'Epfo byafashe isi bugwate, byakoresheje impano n'ubumenyi bwite bw'abanyagihugu babo. Ubwo ibya Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'Abanyaburayi mwazabibaza bakandagiyeyo, dore ko kugira ubumenyi bwite bw'umwihariko muri ibyo bihugu bihwanye no kwitabwaho byihariye nk'inshingano bwite z'abategetsi. Ndatekereza ko n'ababishinzwe ubwo rero nabo tubakopeje. Nawe ku giti cyawe akandi kabanga bwite rero, niba wiyumvamo ikintu kiguhamagara kiguhata, nyabuneka fatira nayo ni amahirwe, dore iyo ni impano yawe kandi ukaba umutungo w'igiciro wagutunga ubuziraherezo. Ntuzemere rwose gukora, kwiga cyangwa gushakira amaronko mu byo wumva udafitemo umuhamagaro. Oya, ibyo rwose byagusunikira guhora wicuza kuko nta kidasanzwe wazabikoramo. Mu buzima ugomba gufatirana impano yawe. Nkibutse ko nanjye datangise impano mari yose. Iki kiganiro nkishyize akadomo. Ukurikirana ibiganiro by'inyigisho nk'ibi kuri YouTube channel yacu yitwa Mwarimu Show. Kuba ntababwira gukora bya bindi byabafasha kugumana natwe nuko nzi ko mwabyibwiriza. Gumana na Mwarimu Show.